Njye nsigaye nkunda Vanilla, nsigaye mufata nka sister wanjye mutoya. Ibaze ko n'ubu nari ndi kumwereka amakanzu, ndashaka kuzamugurira ikanzu azambara mu bukwe bwanjye. Ntabwo n'ubu ndabyumva pe. Wowe sose umwana wanjye. Jesus. Ese Fani kutanangira ubuhamya? Asigaye yarahindutse nyine, asigaye ari umwana mwiza. Ubu ahahoraga amahane amarira, ubu harimo inseko. Ni kera habayeho, ahubwo papa hari ikintu nshaka. Amata y'abageni urayazi nka cya gisabo nyine umuntu ateretse hano reka da. Yarahindutse ntabwo wareba, ariko birajamese barakunda. Ubabonye cyane umuntu. Uzi ko yanze no kujya hanze kujya tubanze dukora. Kujya hanze umukuru bukwe. Ahubwo papa buretse na tutarajya kure, mama yateguye ibintu byose ariko yanze gukodesha abantu bazatubyinira mu bukwe. Cyane ko mu gihe cy'ubukwe tuzaba turi kwirukanka, bano nibo nshuti dufite, nibo bantu tuziranye baciriritse bazaza mu bintu byacu. Ntabwo uzajya gufata umuntu waparitse imodoka. Ako kantu ushyizemo nako si keza. Burya ku isi nta muntu uciriritse ubaho. Ntabwo uba uzi ngejo n'ejo. Vani si muhinga, si muciriritse, barahinga iwabo. Umva nkubwire, nari mbakumbuye, ni ukuvuga ngo naryamaga sinasinziraga, ibyo natekerezaga byose. Noneho ikindi bintu, ubu bukwe. Uranshimira uzi ukuntu bwashyuhije nkabupanga jyenyine, uranangura uyu munsi uransohoka. Ubukwe naravuze ngo noneho uyu mukobwa wanjye narasinze, narapfukamye. Urumva ndavuga Mana ushimwe gusa kuba James yemeye ko. Ariko bavuga ngo burateye, twarateguye. Oya. Ariko batwo James yanze kujya hanze, akavuga ati njye ntabwo najya hanze ubukwe butarangiye njye n'umugore wanjye. None ngiye ko mwateguye ntaraza. Ubu none ibyo nge wanjye. Reka umenye ko ikiraro igikorwa cyane nkunda. Ni sheri wawe. Sose reka nkubwire, ejo nzamuretse ukara mu gitondo. Ese ariko si. Nanjye dufata. Ese nawe ugiye kumvuye ngo ntari hari ibisi. Dufate neza. Erega umenye nguyu ni imfura yanjye nawe. Ariko ni jyewe imfura nkuru. Ngo imfura na se cyangwa na nyina baba bangana. Shushu biteze. Umeze neza. Ndabona unasa neza. Gutya gusa. Reka uvuga ati reka mfite fiyanse. Reka mfite ubukwe. Ntabwo umugani umuntu afite ubukwe rero. Kandi umuntu ukamubwira rero noneho soso. Iyo umuntu afite ubukwe urumva arigengesera bumeze nk'amata y'abageni. Amata y'abageni. Amata y'abageni urayazi nka cya gisabo nyine umuntu ateretse hano reka da. Yarahindutse ntabwo wareba, ariko birajamese barakunda. Ubabonye cyane umuntu. Uzi ko yanze no kujya hanze kujya tubanze dukora. Kujya hanze umukuru bukwe. Ahubwo papa buretse na tutarajya kure, mama yateguye ibintu byose ariko yanze gukodesha abantu bazatubyinira mu bukwe. Naretse ngo papa wawe nabaza tubiganira ariko ntabwo nabyanze. Mwese nutaba booking akarasi. Ariko njye narabitekereje. Hari n'umuhanzi nari navuganye nawe. Umwe se hari abazakina. Barashaka ngo n'amasamba ubwo se. Masamba zaba hari. Urumva na Ruti Joel zaba hari. None na Bruce Melody twaravuganye. Ariko se reka nkubwire nawe ukwiye kuvugisha na nuza na Deben. Deben wa Deben se nawe kandi inshuti yanjye. Buriya muri Amerika twajyaga duhura tugasangira agafanta twajya, ariko nanjye ndaje kumuvugisha. Abo bose soso kubera wowe na James bazaba hari. Iki gisobanuro cy'umwana umwe. Niyo mpamvu wowe wamwe ngo mwarateguye ariko none nanjye ndavuga umuteguro wanjye mwe murawumva. Se urankomye. Kandi ikindi soso. Ubukwe banza urebe muri Kigali, urebe ku Gisenyi, urumva? Turebe ku Kibuye, turebe ahandi hantu ni ariko muri pariki y'Akagera ryari harimo hoteli. Irimo. Ariko ntabwo batwemera wenda kubera ko ni mama yakunze ku Kibuye. Rero reka niho yari yambaye heza rwose, ari amazi yari nabonye afite ukuntu aryoshye. Kandi nanjye numvise nta kibazo. Njye ibyo mushaka, nanjye nibyo nshaka. Babyumva? Byose bizakorwa kubera wowe. Ariko reka mbabwire, ibi byose turimo kuvuga, ndashaka no kugira umwanya na James. James se kumubwira kuza hano ni nko kuzimya buji. Urumva niba turimo mukora papa rero bicaranyeho bagara tugambo twe mbona bafite isoni. Uye none twe tuba mu bazungu, biya nibyo bizima ujye namuha kabizo. Nta cyo bintwaye suwe. Akabizi ureba shashire barahindutse rwose kandi erega nuwe si yabansabye. Yego umva ratamubwire Soso nutamuha akabizi tureba urumva ubwo uzaba ufite isoni bwese aho kugira ngo agire isoni umwana wacu nagusange na James cyokoze wenda James ashobora kugira ari ntuzi isoni agatinya mujye mwiherera n'ubundi iyo mama aragira isoni rega nibyo agomba kugira isoni ariko iyo ndeba nyine ibaza nawe Soso nyine na James baryamye kuri iyo foto ariko rero bazi ugeze bazi uhise bangira nk'imbeba mama ntabwo yoroshye ariko uzi ko ariyo mpamvu ujya upfuye umukobwa wawe ndimo kumusuhuza ubu urimo urareba ugasanga neza wayirebye wahise none usibye twijya kure abo bantu warabavugishije utazabatungura ugasanga Soso uwo ntaravugisha ni uwo nguwo mu mubyeyi The Ben uwo ntaravugisha naza kumuvugisha ariko aramutse atarabonetse ariko The Ben ni umwana mwiza atazaboneka yakubwiza ukuri ariko ubwo Melody ahari birabaye ngenda babwiye ngo itorero uzi rikomeye hano mu gihugu amafaranga arahari. Umva rero sheri ikindi kintu nyine Soso yashakaga nyine ikanzu y'itaratse ariko njye nabonye akambaro kuri tari imanutse kujya kuri tari muri kakahita kamuwanga. Ikibazo izitaratse nizo zigezweho izo kuri tari njye nshaka icyo kibuno cyawe kizaba kigaragara cyose nkuzanire kofi nkuzanire ikibobo njye nzanira ji nayindi kuyinywa nayisizemo ari ukangura sheri agakofi yego agakofi yewe ikanzu itaratse uriya wowe akantu kameze nka ntuze yawe urumva atari byo bizima niko keza ni nako kambera reka kugira ngo unagaragare urumva nk'uko uteye nk'igisabo n'abantu bavuge bati ko uyu musore arongoye umukobwa okay nta kibazo kubera ariyo mama akunda ubwo niyo nzambara. Ngiye kukwereka amakanzu meza n'inkweto uhitemo ibi bikanzu wambara ntabyo nshaka ugomba gusa neza ugacyariga muri iyi minsi mfite ubugwe. Amakanzu si keza kwabaye n'abashyitsi banjye bajya baza hano bakabona ko mfite umuntu turi kumwe w'umusirimu uzanamfasha gutegura ibintu. Reba hano ndetse turebe reba reba gusa iyo naca hehe iyi pasi wose itwaye iki uzi ko akanga byonyine reba n'ingiba yambangamiye mba numva nahora ameze gutya none ngo nambare pasuwa none se uretse na pasuwa ijipo igera ntiwayambara aka kaba kambangamiye none Valine tujya ku mazu uzambara iki ariko tumfashe byibuze tugera aho udutiriningi itiriningi se uzaba ugiye muri siporo okay niba iyo uyanze kamwereka indi okay ngaho iyi mbwira uri kuyibona uteyo ntabwo ibonerana cyane urabona ikariso kuyibona ni ukuba wabyitegereje nkagenda n'ikariso gutya abantu bayireba shavanira wajya ugabanya ubuturage nese bitwaye iki uyu mukobwa ntabwo ari kubona ko yambaye ikariso y'umweru iri no kugaragara uyu mwenda nkawambara nese ikariso kugaragara ni ikibazo aya ndumiwe noneho wow papa Vani Soso karame ni sawa ibintu uko bidasanzwe ibiki mwembi babiri mwahuje urugwiro banjye na Vanilla dusigaye tutu umeze neza mwe muraseka nisi papa nisi ibisanzwe kuganira n'umuntu mugaseka wowe Soso rega Soso yarahindutse Soso wa undi wa kera ntago ari we Soso w'ubu ngubu papa erega mfite ubukwe ngomba kwimenyereza kugira amahoro muri njyewe kuvuga neza kubana n'abantu neza wa mushana agiraga nzawujyana kwa James ubona ukuntu James ari umunyamahoro ubona ukuntu umubyeyi we ari umunyamahoro biti ni byiza wowe urabibona uteze ni byiza ko njye nsigaye nkunda Vanilla nsigaye mufata nka sister wanjye mutoya ibaze ko n'ubu nari ndi kumwereka amakanzu ndashaka kuzamugurira ikanzu azambara mu bukwe bwanjye ntabwo n'ubu ndabyumva pe wowe Soso umwana wanjye. Jesus. Stefani kutanangira ubuhamya. Asigaye yarahindutse nyine, asigaye ari umwana mwiza. Ubu ahahoraga amahane amarira ubu harimo inseko. Ni kera habayeho. Ahubwo papa hari ikintu nshaka. Wagize wamaye uruhushya twese duhure uruhushya nyine tuzajya gusura mama Vanilla. Ngo? Tuzajya gusura mama Vanilla. Wowe? Ujya gusura mama Vanilla? We yakwakira ate noneho akubonye? Wibaza ko wakwinjira muri rugo? Oya, igihe cyose nagiye mubwira nabi nta munsi n'umwe yigeze aza hano yandakariye. Erega Vanilla kumusaba imbabazi tugahuza, narabwiye nabi mama we yego yarambabariye, ariko byaba byiza kurushaho nsabye imbabazi mama we. Sibyo Vani? Sibwo wakishima kurushaho cyane. Soso, ntabwo ibyo ndabyumva, ntabwo birangemo neza. Vanilla kutanangira ubuhamya. Wowe na Vanilla mukajya kwa mama Soso, kwa mama Vanilla. Yego. Muri babiri nta wundi muntu muri kumwe, nta wundi muntu. Njye ndashaka no kuzabaza mama icy'ababyeyi. Urwo rugo umuriro wakaka. Ntago papa nuse ngiye nzaba mvuye hano ngiye gushwana nawe, ngiye gutongana, ngiye kuki utari kunyumva. Narahindutse cyane ko mu gihe cy'ubukwe tuzaba turi kwirukanka. Bano nibo nshuti dufite, nibo bantu tuziranye baciriritse bazaza mu bintu byacu. Ntabwo uzajya gufata umuntu waparitse imodoka. Ako kantu ushyizemo nako si keza. Burya ku isi nta muntu uciriritse ubaho. Ntabwo uba uzi ngejo n'ejo. Vani si muhinga, si muciriritse, barahinga iwabo. None ngaho banza umbwira ukuntu nugera hariya kwa mama Vanilla ngo tangiye kumwe ngo muraciritse ngo murahinga. Soso, urumva byagenda bite? Nawe sisajya bimbwira ngo impamvu namwubaha nuko ari umukene. Nawe arabizi nta kintu byamutwara. Barabizi nyine, bamenyereye kuba batindi. Wowe ugatinyuka ukajya kwa mama Vanilla? Soso, ntabwo ibintu bisanzwe. Ni ukuri kwimana papa, njye narahindutse. Ndashaka kubana n'abantu bose. Uramuzi bo ntacyo ubaye? Ntabwo urwaye? Ese papa ni ukubera iki? Ni uko ndi kuganira na Vanilla. Si umuntu ari mu kuvuga utuntu tw'utwo twabagiye gupfa. Ese umuntu aba ari ikibazo akabizira. Ninakubwira ko nahindutse nabyo ntushaka kubyumva. Ngiye gusaba imbabazi Vanilla ntabwo bihagije. Vanilla yego yambabarira, ariko kugirana nawe ibyishimo abizi neza ko nabwiye mama we nabi. Ngiye ndumva bitamugwa neza. Wowe urumva umeze ute? Vanilla warabizi ko nahindutse. Yarahindutse. Vani sinkuha imyenda yanjye. Ibintu byose nsigaje simbiguha. Sinabijugunyaga. Arabizi ko nahindutse Vanilla. Nyuma uruhushya tugende dusabe na mama we imbabazi na namusuri muhe na gift azazi hano mu bukwe yisanzuye nta bibazo dufitanye. Sasa. Oya. Njyewe ahubwo ndashaka kugenda tukitegura njye na Vanilla tukajya kureba mama we nanamushyiriye gift. Oya. None ibyo nyibyo ntabwo. Njyewe ntayimushyiriye. Soso, reka nkubwire. Ibi ngibi ni ukubanza ukabibwira mama wawe. Urabyumva? Wowe ntabwo ushaka ko njyayo? Twese turi ababyeyi bawe. Urumva? Ubanze ubibwire mama wawe abyumve cyangwa ntabyumve. Natabyumva ubwo ntabwo uzajyayo. Muri mwenyine. Nabyumva? Okay. Ese kubera iki mudashaka ko njyayo? Wowe? Wowe Soso nabyaye, wowe nzi narahindutse. None se ubu ngubu nari mbizi kuri buze usanze se njye na Vanilla tutari gukina ububyara. Okay, niba mwe mu gukina ububyara mukomeze mu bukine, ariko reka nyine mbanze mvugane na mama wawe, namwe muhite muza mudusange hariya tuvugane nawe. Sibyo Vanilla? Kumva na Vanilla, sibyo? Vanilla wowe wazajya ugaragaza ko wishimye. Ariko ntukamubwire mukankama. Ubu nizo mbabazi mbega ngaho musigane mugana nta kibazo. Sibyo? Ariko mama araza kubyemera. Arabyemera nyine. Nawe ujya uvuga ati ujye wishima, reba nk'ukuntu wabifashe mu maso ya papa. Uzi ko atamenya icyo uri gutekereza. Uzajye wishima ubagaragarize nyine ko njye nawe tumeranye neza, nibwo bari bundi kuri ntabwo ushaka ko tujyana iwanyu mu cyaro. Yes, rero wari kwisanzura kuri papa ukamubwira Soso yarahindutse, dusigaye twumvikana turambarana tukararana kugira bimuhe icyizere nyine cyo kundekura. Ubwo se nibanga ko tujyana uzijyana iwanyu? Kuguherekeza ni byiza, abana bo mu cyaro bakanabona ko uziranye n'abakobwa b'i Kigali, sibyo? Nyine ubwo ngubwo ningera imbere ya mama nyine ndahinduka. Uhinduke mwereke ko tumeranye neza, nyine twishimane, dufatane ku rutugu mu ntoki. Ibyo bintu byo kwirebeshwa mu nzara no kwirebesha hasi ubigabanye Vanilla, sibyo? Reba uri kubikora papa akagira ubwango, wenda hari igihe ngo nshaka kujya gutunganya mama wawe kandi atari byo nshaka, sibyo? Sawa. Ese ibintu byose wabitunganyije? Ko nakubwiye ngo imyenda yawe ipasa ihanagure, inkweto zawe byose biri ku murongo ntacyo. N'inkweto zawe byose birahanaguye. Sawa. Ndetse mama naza nawe, mama we naguhamagara uzobyina. Mama, ndashaka ko uduha uruhushya jyewe na Vanilla tukajyana gusura mama wiwe. Kuki? Nshaka ko umuha uruhushya jyewe na Vanilla tukajya gusura mama we. Reba igihe cyose bamaze hano tutagenda, abakumbuye mama we atajya ajya kumureba. Ushaka kuzajya uryamye? Ubu ngubu. Ubu ngubu? Rwose. Nzi ko wese ufite ubwenge bwaje gucura amaryari. Uretse ko wamusanze hano uje guhakwa, kwa musanze hano uje guhakwa ubushuti bwuze. Misedeba kumungamba kagiye kagiye arabo bafite ariko ari babiri neza kagiye bikomereze nanjye sinakatinda. Uretse ko wamusanze hano uje guhakwa, kwa musanze hano uje guhakwa ubushuti bwuze. Misedeba kumungamba kagiye kagiye arabo bafite ariko ari babiri neza kagiye bikomereze nanjye sinakatinze.